Yeah. Take your booty back, wake up, baby. Yeah. Abanyabwenge n'abandi bahanga bo mu Rwanda baravuze ngo umwana apfa mu iterura. Yego, nibyo koko, umwana apfa mu iterura. Ese wari ubizi? Ese nari mbizi. Nitwa Mr Bandana Oji, mbahaye ikaze. Wibuke gukanda subscribe, share, comment kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Yitwa Green Fire cyangwa se umwite Epa The Game. Yavukiye mu Rwanda, akurira Puerto Rico Zontoro. Ni umuhanga mu bijyanye n'uburezi bw'abana. Yaravuze ngo umwana iyo akivuka ubwonko bwe buba bukora kurusha mashini, bityo icyo abonye cyangwa se icyo yumvishe ntabwo ajya akibagirwa. Yarongeye aravuga ngo biba byiza iyo umwana atangiye ishuri akiri muto, bimufasha gufunguka mu bwonko, bigatuma akunda ku ishuri, agakunda gukora, ubwonko bwe bugafunguka kare. Undi muhanga mu bijyanye n'uburezi yitwa Ngabikeye Eliya cyangwa se umwite Dangote. Yize amashuri abanza kuri GS Ndama, aho ni Nyagatare. Kaminuza ayiga i Kigali. Nawe yaravuze ngo umwana ni umutware iyo umutoje gukunda ishuri akiri muto, nta kabuze agira ubwenge. Akomeza anenga ababyeyi batangiza abana barakuze. Iryo ni ikosa rikomeye cyane.